Beza Magic TV umugore kwisanga. Reka mbasuhuze nshuti bavandimwe ba Beza Magic TV. Babwe mwese dukunda guhurira muri bya biganiro byacu by'ubwiza, imirire iboneye, ubuzima, utuntu n'utundi, iterambere n'ibindi byinshi dukunda kuvuga kuri YouTube channel. Turabakunda muri abantu b'ingenzi, muri abantu twubaha cyane. Dore icyubahiro ni cyanyu, mwebwe mwese mudukurikira. Umuntu wese ufata amayinite ye agafata umwanya we akajya kuri YouTube channel akahitamo YouTube channel ya Beza Magic TV ni umuntu wo kubahwa, niwe ntera imbaraga, niwe utuma ntaryama kuko mbikoze ntimubirebe nacika intege. Turabakunda rero, tuje mu biganiro by'amavuta. Uyu munsi ngiye kuvuga ku kiganiro cy'amavuta, ngirango muri kureba ariko mukabona udutwe gusa, ntimubashe kuyabona yose. Ngiye kuyabereka mu kanya. Amavuta yitwa Top Creme, abantu benshi barayazi, abadamu benshi barayazi, barayazi. Ubundi bazi ubwoko bumwe, ariko ndagira ngo mbamenyeshe ko burya Top Creme bamo amoko abiri, ari nayo ngiye kuvugaho, ari nayo nateguye kuvugaho kugira ngo abadamu benshi bajye bambaza. Njya nyabarangira, hari abantu benshi nyanyarangira, ariko uyu munsi noneho ngiye kuyabarangira nyafite, kandi mbabwira n'itandukaniro ryayo. Ntiwibagirwe gukora subscribe, ntiwibagirwe gusharinga video zacu, ntiwibagirwe kuduha comment, ntiwibagirwe kuzilikinga. Izo ni byo algorithm za YouTube zidusaba, zibidusaba cyane. Iyo rero mubidukoreye rwose muba mutugiriye neza, turabibasabye mubidukorere. Izi rero Top Creme nk'uko mubibona ni ebyiri zitandukanye. Ubirebye zose zanditseho nyine Top Creme nk'uko mubireba, kandi koko ni Top Creme n'uruganda ruzikora ni rumwe. Zose zikorerwa i Paris, ni murabizi uruganda rw'i Paris, ni uruganda rwateye imbere ku mavuta cyane. Inganda nyine Paris niho dukora amavuta meza, tuzi neza ko atadutera ibibazo. N'abantu benshi nkunda kurangira ndababwira ngo ibintu bijyanye n'ubwiza, ndababwira ngo barebe mu Buhinde no mu Barabu, ariko amavuta barebe cyane cyane amavuta y'i Paris. Aya mavuta rero ya Top Creme ndagira ngo tuyitegereze yose, yanditseho ko ari laboratoire dermatologique, ni ukuvuga ko laboratoire zayapimye zose ni laboratoire zishinzwe iby'impu, kandi byose bijya kuba kimwe. Aho bitandukaniye hamwe kuri iyi ngiyi, handitseho ko ikora kuri peau sensible et sèche, iyi ngiyi bakavuga ko ari peau sensible et sensitive. Ni ibintu rero bitandukanye. Hamwe ni ku ruhu rwumye, uruhu ruri sensible nyine ni uruhu rwumye kandi rwakira cyane. Noneho uru nguru rero ni uruhu rwakira narwo sensible, ni uruhu rworoshye kandi rwakira narwo. Ariko aha ngaha, aha ni urwumye, aha ni urworoshye. Rero ikintu nshaka kugira ngo mvugeho ni igiki. Ndashaka kuvuga ko izi Top Creme zitandukanye uko nguko muzireba. Iyi ngiyi yitwa Mera, iyi ngiyi ni Top Creme isanzwe. Iyi ngiyi ishobora gukoreshwa n'abana n'abantu bakuru, iyi ngiyi ikoreshwa n'abantu bakuru gusa, nta mwana uyikoresha. Impamvu nshaka kuvuga kuri iyi cyane, uko abadamu bajya bakunda kumbaza ngo ibintu ngo biri eclair sisa nyine bibakesha gahoro, noneho nkabarangira Top Creme ariko ntibabimenye. Impamvu mbarangira Top Creme ni uko nyifitiye icyizere yuko nta kibazo na kimwe yabatera, kuko ubundi ibintu bikesha biba birimo za hydroquinone, ariko iyi ngiyi nta hydroquinone irimo. Ikindi batubwira yuko ari moisturizing. Moisturizing ni uwango rwa ruhu, hari abantu baba barisize amavuta akica uruhu, noneho yamara kwica uruhu hakagenda hazamo utuntu tw'amabara kenshi dukunda kumera nk'udutukura ku ruhu, dukunda kumera nk'udutukura, utuntu tw'utubara abantu bisize. Hari uwire abadamu bari barimo bisiga mu minsi ishize, nigeze nanayivugaho kuri YouTube channel nyibabuza, yitwa Lalala. Hanyuma ikintu yabasigiraga amabara ku ruhu ajya gusa cyane cyane n'abantu bisize amavuta arimo za hydroquinone mabi, ya amavuta ya za calorite n'ibindi yayica uruhu, harimo za hydroquinone zimbi zica uruhu, usanga basigarana utuntu tw'utubara dutukura. Harimo n'uwanyandikiye muri comment kuri YouTube arambwira ngo iriya Lalala ngo yamusigiye ngo utuntu tw'utubara dutukura ngo ku ruhu. Rero ushaka kugira ngo ukize ibyo bintu wazahitamo iyi Top Creme. Ku bantu mudakunda gucya mushaka kugumana uruhu rwanyu rusanzwe, uzafata iyi ngiyi Top Creme, iyi itari
itari mera yingi isanzwe bavuga ko ipenetra mu masaha 24 nyine mu masaha 24 iba yamaze kwinjira neza mu ruho kandi irimo gukora ikigomba gukora iyi nayo ni moisturizing body milk hari abantu bafata aya mavuta ya akakantunda kukavugaho kandi nzakomezana nakavugaho kandi nabacuruzi bacu baducuruza amavuta mu Rwanda ibi bintu bazabimenye rwose cyangwa tuzabimenye n'ukuri tugerageze gufasha abantu tugerageje gufasha abadamu barashaka gusa neza ariko abacuruzi natwe turi kubavanga turi kubahemukira aya mavuta ntabwo bigeze bandikaho ko ari ayo mu maso no ku ruhu akenshi hari amavuta dushobora gusanga ari lotion ariko banditseho yuko ashobora gukora kuri ku ruhu no mu maso ayo ngayo nta kibazo ariko nk'aya baba banditseho ngo ni body milk abari ayo ku ruhu gusa aya mavuta rero abafite ayo yo mu maso abafite za lotion zo mu maso abafite za tube zo mu maso hari umudamu umuherutse kubona bimbaza aciye mu gikari arazinyereka mubazaho azibonye kubera ko nzi ko mu Rwanda benshi ntibakubazirangura arambwira ngo nawe ngo nukuzituma bivuze ngo abacuruzi bajya kuturangurira baturangurira ibintu igice kandi bagombye kuturangurira ibintu byose hanyuma rero ingiyi yo iyi ni mela ku muntu ushaka gucya baraka abadamu mwese muko ndakumbaza iki kintu ku muntu ushaka gucya hitamo iyi topic creme ya mela iza gukesha neza ikuraho ya matashe yandi y'uruhu rwapfuye ariko nanone ntuyisiga mu maso uyisiga ku ruhu hari abantu bisize za la ku maboko ku majosi ku birenge usanga barazanye ubwo bubara butukura iragufasha kugira ngo utwo tubara tuveho kandi iguhe n'uruhu rwiza rukeye kandi rudapfuye kuko ntago ibintu birimo ari byicuru hanyuma rero ku bantu mushaka kugumana uruhu rusanzwe rwanyu mushaka gusa neza kuko topegrame ni amavuta meza pe ni amavuta meza y'ipare ku bantu mushaka kugumana uruhu rwanyu rusanzwe mutageze akantu nakamwe muhinduraho ko gucya mwisiga iyingisha no kwisiga n'abana n'abakuru ariko iyingiye ni y'abakuru gusa ariko iyi nayo ntuyisige ku mu maso yisige ku ruhu hanyuma ushake ayo mu maso yayo kuko arahari nayo numva ari ibyo nibyo navuga ni moisturizing nayo nyandikoraho utwo dutashe byo binanditseho ngo ni eclairci et unifi lotin ubwo ibi n'amatashe bigatuma n'amatashe agenda babivugamo bituma amatashe agenda igakesha uruhu kandi igatuma rusa neza rugira rworoha bituma apparence igaragara neza biriho byose byanditseho ushaka gusoma nawe wasoma ukabyumva ni amavuta meza atuma ugira usa neza ku ruhu ariko ntago bavuga mu maso ntago ayo ngayo nayo ntago bayasiga mu maso bayasiga ku ruhu gusa rero izi topic creme nimujya kugura muzazitandukanye niba ushaka gucya uzagura iyi topic creme ya mera niba ushaka kugumana umubiri wawe usanzwe uzagura iyi topic creme isanzwe hanyuma ugure n'ibyawe byo mu maso kuko ibingibi nibyo ku mubiri wifata amavuta yo ku mubiri rwose nkunda kubivuga kenshi ngo uyasige mu maso uri muri sajisha uyu munsi ushobora kutabibona kubera ko wendura cyane mu myaka y'uruhu rutarimo gupfa nturahura n'iminaniro nta bibazo uragira nturahura n'izuba uruhu ntururangirika uracyafite itoto ryawe neza ariko uko ukomeza ubikora kuko ukomeza plus ukomeza ubyisiga ukomeza ubishyira mu maso utinda imyaka 38 biba bitangiye kugenda byanga bihinduka noneho rero ku bantu mwagiye mwisegaho amavuta y'amayikirerisisa nta nubwo niyo muzaye muyigezaho bihita bipfa vuba ugasanga uruhu rwarapfuye rwajemo amabara wahuye n'izuba byarangiritse uzajya kugeza mu myaka 45-48 uruhu rwaramaze kwangirika hitamo rero gukoresha amavuta neza aya mavuta akenshi uyaguze ushobora kuyamara n'amezi 6 ku bantu bisiga neza ushobora kuyamara n'amezi 6 amezi 6 aya ngaya ashobora kuba ari nko mu 49 n'ibindi 47 45 ariko ukurikije n'umwanya n'igihe uyamarana ntabwo ubuhenzwe mu mezi 6 rero ihangane kuko n'ubundi ukora kugira ngo ubeho use neza ihangane wo kwita ku mubiri w'imbere ngo umubiri w'inyuma wihorere kandi byose ari ingingo zikugize
wikwibwira yuko uri bwiribu bugerageze kurya imbuto gerageze kunywa amazi ugerageze kugira guturetse ko hari n'abatabyitaho nabwo bifata nko kutikunda umuntu wikunda yagombye kwiyitaho mu buryo bwose yagombye kwiyitaho imbere akwiyitaho n'inyoma mu gihe afite ubushobozi bwo kubikora kerekanye n'umuntu udafite ubushobozi bwo kubikora ntiwamuveba kuko umuntu agenda kwari ariko ku muntu ufite ubushobozi bwo kubikora kora ibintu neza uko ugomba kubikora wibivangavanga kubera kutabimenya genda buke ubikore witonze kandi wisige neza witonze wisige neza use neza ugaragare neza ariko unano no mu mubiri imbere use neza numva ari byo nabivugaho izi topic rero mamaze tandukanye ku bantu mushaka gucya mu guremera ku badashaka gucya mu buriye kandi yimera nta kibazo na kimitera ntangaruka nimo murabizi ko iyo amavuta ari butere ikibazo nyababuza zararara nazibabujije iyi ntago nyababujije muzayikoreshe kandi rwose icyo njya mbasaba kenshi ujye ujya muri comment wandike utubwire utahanga waratubeshya hanga byaranze hanga byagenze gute iyo byanditseho biramfasha shimira n'abantu bajya baca mu gikari bakaza kunshimira nuramuko yisize akakubera amabi uzabidushyireho muri comment ariko ndumva nta uzabitubwira tuba afite ikizere ko nta uzabitubwira nuyisiga neza ugakoresha amasabune meza ukisiga mu maso yigomba kwisiga ku mubiri kwisiga yigomba kwisiga mfite garanti yuko nta kibazo na kimwe azagutera aya rero numvaga ari ivyo nababwira ngayo nguko mukomeze mugubwe neza mugire ibihe byiza mukomeze mu babagore beza muse neza ndetse n'abagabo aya bashobora kuyisiga rwose nta kibazo biteye wenda uretse ko abagabo badakunda guhindura impu nk'abadamu ngo bikeshe nyine nk'uko bakunda kubivuga abadamu ngo barikesha ariko kubagaba yangaya bazayagura nabo ndayabarokomanze ni meza cyane aya asanzwe bazayagura aya ntacyo atwara yabakubana yabakubakuru yabakubagabo yabakubagore aya bayakoresha aya afite agafuniko kw'iroze ubwo wenda kubatazabasha kubisoma aya afite agafuniko kw'iroze n'aya abantu bose abana abakuru abantu badashaka gucya n'abagabo aya afite agafuniko k'umweru yamera niyo y'abadamu bashaka gucya bashaka nyine babadamu bashaka kugira ngo bagire uruhu rukeye ariko nta nubwo ari uguca bimwe bibihisha cyangwa byica uruhu ni uguca neza reka mbashimire mukomeze mugire ibihe byiza mukomeze mugubwe neza mukomeze mukurikirana ibiganiro byacu turabakunda cyane muri abantu b'ingenzi bye bye. Beza Magic TV umugore ku isonga.